Polisi ibyo ntabyo kuhagera. Oye, ubwo nuza tugiye gucunguza uburyo umwete, turebe uburyo tuna. Nshimiye rwose, ndabashimira nanjye mbikuye ku mutima ku bw'igikorwa mwitanze mugakora, mukamuvuga ati reka tumugarure, noneho tuze tunasaba imbabazi. Nanjye nababaye, nta kibazo rwose. Ubu twumve dukiye ku mitima yacu. Okay, nareba icyo. Ubwo twe twamaze no gutegura urubuga, ariko ati nkimara kumubona duhita dukora iki kugira ngo Wari wateguye mu muki mu kugira ngo nyine mbabwire ko igikosa ubu nta kimura ryareka. Nari napanze ko bizagera nko ku cyumweru nawe mubonye, rero kuwa mbere muzoze mu Uranadutumiye. Urakoze. Cyo bayi. Urakoze, nari. Ntacyo bitwaye. Reka Bose urakoze kuba utubabariye. Rero dore chéri wawe nguyu. Murakoze cyane ahubwo Imana- Kandi ubwo tuzitabira mu gikwe. Ntinzababure. Sawa. Sawa chéri, amakuru se? Habura abantu abakunze. Ubona bamuzi. Uko ntabimenyekanisha bakaba baje kunsaba imbabazi, ariko nta kibazo. Bararaga barankubita buri gitondo. Ariko uyihangana. Narihanganye. Ariko wumve.